Yes, ni ISANGOSTAR twizere ko meze neza cyane mwese mudukurikira munyuze kuri platform zacu zigiye zitandukanye yaba website www.isangostar.rw ndetse na YouTube yacu mujyeho murebe uko bimeze uyu munsi mu type namutigise kuva hasi hejuru benshi mu muzi kuri social media cyane cyane urubuga rwa Twitter reka mvanze buyikaze wa bimeze bitumse fresh and fresh musa fresh meza fresh ewan twajana guparinga kabisa turi kuri abahanzi bacu tubateze imbere tugusanze kwa Ben ibintu ni fresh cyane urumwe mu bantu bango unkunda kubona supportinga cyane Rwanda music bimeze bite mbere gato yuko inanza kuba nkuvuga byinshi bitandukanye benshi bakuzi kuri rwa Twitter nka no brainer Mr. No Brain man no brainer kuri Twitter harya nyibutse ufite followers banga ndakeka ni 260 ubu ngubu nabikomojeho ntangira yuko urumwe mu bantu baba influencer na mu Rwanda bakoresha urubuga rwa Twitter ndetse n'izindi social media zitandukanye gusa uyu munsi wa none ushaka kwibaza ati no brainer yaje kuri Twitter te hari ryari izina ritekereje ati umuntu atekereje no brainer akarishyira mu kinyarwanda bibindi bindi waje gute kugira ngo tukirize no gukoresha no brainer hari ryari utangiye gukoresha Twitter ese bara followers baje bate bo bimeze ya naje muri kuri Twitter ku rubuga rwa Twitter muri 2022 ndumva ari byo cyagenda tangiye kwera nakundaga ibintu bya entertainment imbere nari umusani then bivamo kwera nabonaga n'amashuri n'ubuzima biri kugorana ariko tsanga support yanjye mu muziki no mu buzima busanzwe bw'abanyarwanda nabutanga ku rubuga rwa Twitter rero byaranyoroheye cyane kuko ndi umuntu uri creative nandikaga n'amafilme nandikaga n'indirimbo so inspiration nagiraga so nzinyuza nkeka ko ibyo ntekereje ubu ngubu kenshi cyane biba bifite creativity mbinyuza ku rubuga rwa Twitter abantu rero bagize ngo bakunda content zanjye ndi umuntu ukunda entertainment ndi umuntu ukunda gukurikirana ibintu bitandukanye leta iba yateguye kandi supportinga buri kimwe nkeka ko izo content zose ndagenda nkazifata nkazihuriza hamwe bikavamo ama Twitter abantu benshi engagement ubona ko biramfasha aho bigeze ubu ngubu abantu barabikunze sinavuga ngo nuko ngo ari njye w'umuhanga ariko ewa ndashimira abanyarwanda bankurikirana kabisa support yanyu ndayizirikana ibyo kuba mugunda nanjye nago nzabatenguha kwa mumukunda nawe ntago azabatenguha ni ariyo kintu agarutse agara ku musozo navuga ngo twavuze tugarutse imyaka ibiri ntago ari imyaka navuga ngo myinshi munakoresha urubuga nka ruririya ubundi urebye Twitter urebye n'izindi social media ubona zaragize influence iki hano mu Rwanda ubona hari ikintu zazanye kindi kidasanzwe na mu Rwanda ku buryo wenda bavuga ngo were nawe nk'urubyiruko kuko nawe uru rubyiruko ubona hari impact zagize ya Twitter imaze gutera imbere imaze kugira akamaro mu buzima bwa buri munsi bw'abantu bakoresha social media buri munsi biragenda byiyongera ubona yuko kugera kuri uyu munsi abantu baradukurikirana hanyuraho ibibazo byinshi bitandukanye by'abaturage kandi byorohera n'abayobozi na za ministeri n'ibigo bitandukanye kubasha gukurikirana abakiriya n'abantu bagomba guha ama service biroroha cyane rero ibinyujije ku rubuga rwa Twitter biba byoroshye cyane surtout iyo wifashije aba influencer batandukanye ariko icyo dukeneye natwe nuko abantu badusupportinga cyane government aid za municipalities kinvestisa mu influencer twagira ibintu byinshi tugeraho kuko hano hanze urubyiruko ruradukurikirana abantu bakuru so twakora ibintu birenze nyeka ko umuntu wese ukoresha social media za kamaro kayo kandi ibibazo birakemuka cyane kabisa ibibazo birakemuka cyane hari twist gye zitandukanyiza we ngenda mbona gusa mbere yuko nzigarukaho agira ngo nkubaze kintu kibazo umuntu ashaka kwibaza uti no brainer ntago ariyo mazina ushobora kuba riswe n'ababyeyi kubera icyo ariyo mazina wahisemo kwita kuri Twitter ese ubundi aya mazina mugenda mwita atandukanye ngaho no brainer agapeti gakonje n'andi menshi agiye atandukanye ubundi kuko icyo ariyo muhitamo cyangwa se ku bwandi ahera wenda kureba kuko niwe turi kumwe kuko ariyo mwahisemo gukoresha muri Twitter gukoresha amazina yanyu bwite ya kuri Twitter navuga ko tukiza aho wabonaga abantu benshi bayitinya bavuga ngo ni abanyapolitike ariko ubu ngubu natwe ubona ko dufite ikintu kinini cyane tumaze ariko ikijyanye n'amazina cyaje bitewe na inspiration y'umuntu wese yabaga afite abantu benshi bakoreshaga amazina cyangwa ama account ari anonymous ariko ngubu abantu benshi baratuzi dushyiraho amafoto so izina rero ukuntu no brainer ryaje nkeka ko no brainer bivuga umuntu ukora ikintu mu buryo bumworoheye utashyizemo imbaraga nyinshi so I think you can also twatekereza ko wenda nta bwenge burimo ibintu nk'ibyo ariko no brainer ubundi bivuga umuntu ukora ikintu mu buryo bumworoheye kanyeka ko umuntu wese n'icyo kintu abayifuza so people can search on Google bakareba I think it's cool nabandi afite impamvu bise amazina yabo simbavugira ariko nkeka ko bro biratwika
ati nyeka ko bitwika cyane ni no bring na turi kumwe cyane ku Isangosta nizere ko mukomeje kugenda mu byinshi bitandukanye ngenda tangaza anabwo ngo uyu munsi gusanze kwa The Ben umwe mu bantu bashyikira cyane iterambere ry'umuziki bw'u Rwanda bibona kuri social media zawe zigiye zitandukanye ubundi navuga ngo mbere gato yuko twinjira kuri topic ngira ngo tuze kuganiraho uyu munsi no brainer iyo bavuze umuziki nyarwanda ku iterambere ryawo ubonote umuziki nyarwanda umaze gutera imbere nyeka ko kugeza ubu ngubu dufite abahanzi beza bamaze gutera imbere East Africa turimo turayifata ibintu biri kugenda neza ikintu kibura ni support haba abanyamakuru haba minispoke igashyiramo imbaraga haba abinyamakuru bitandukanye n'abaterankunga dukeneye abikorera kugira ngo basupporting abahanzi bacu bashoremo amafaranga and then abahanzi bakizamuka bayone amafaranga yo kubasha kujya muri studio kubasha no kubaho byose umuziki ukaba wabasha gutunga abahanzi umuziki ukaba wabasha gutunga abahanzi ndumwe nzi ko ushaka kuba umwe mu bantu bakurikiye kuva zamani uyu munsi wa none ushaka kubona uyu muziki turi uri gukorwa uyu munsi ushaka gutunga umuhanzi cyangwa se byarabaye nk'ibyo ngibyo ya kugeza ubu ngo bari abahanzi benshi hano mu gihugu dufite umuziki tuzi ibyo umaze kubagezaho ba blues melody n'abahanzi umaze gutera imbere ubona aho bageze ku rwego ruri muri Afrika ubona ari abahanzi bari kugenda banyeganyeza za Kenya za Tanzania za Uganda amakora bari gukorwa ni cyerekana yuko hari ikintu kiri kugaragara ariko ntago biramera neza nkuko tubishaka dukeneye ko abahanzi bose batoya umuziki ubatunga atari kuvanga akeneye ngo support ya family dukeneye kubona companies zishora mu bahanzi umuhanzi akagira imodoka nziza akagira inzu nziza mbese ntamara igihe kinini cyane tubona nta kintu yagezeho dukeneye nago dukeneye kubona wa muziki back in 2009 tubona umuhanzi ubu ngubu tukabona nta kintu yigejeje dukeneye kubona abahanzi bubu bateye imbere bameze neza kandi bikanabazamura bakagera no handi hakomeye actually twigarukire kuri bitaramo bikomeje kubana mu gihugu cy'u Rwanda ndavuga ngo iyi minsi social platform na social media zitandukanye ziri gucishwaho ikigendanye no kwamamaza ikigendanye no kwamamaza bitaramo busa nkaho bona ingingo zagiye zihinduka cyane muri iyi minsi navuga ngo kuri wowe nka no brainer abantu basigaye banyuza cyane mu kwamamaza bitaramo kuri social media se ubona iyi impact byumwe ko ngo twagiye ko hari iterambere rya social media ryagiye rigira ubona iyi impact navuga ngo yo kuba uyu munsi wa none abantu batekereza kwamamaza kuri social media hari uburyo kibiri kugenda byongera umubare w'abantu cyangwa bisa nkaho byagabanze ya nkeka ko ibitaramo kubyamamaza kuri social media bigira impact society iramenya abantu ntabwo bakifata umwanya munini cyane bari mu rugo ngo baragendana ama TV abenshi baba bafite ama smartphone yabo so ibitaramo rero iyo tubyamamaje it is very easy ababasha ku access nga kuri net then bakabasha kubona ama event yose ari bube mu ma weekend ikintu dushishikariza abikorera abategura ibitaramo nuko batugana tukabafasha tukabigeza ku bantu and then we get paid twese tukazamura umuziki nyarwanda so byaba byiza nyine bikomeje gutya byaba ari sawa ariko bashiremo imbaraga kuko n'aba artiste babona audience kubera twebwe arabantu bavuga yuko ngo babyimye abantu babyumvaga kuri radio na za televiziyo bavuga bati ntago bakibyamazaho cyane nkuko mbere byahoze ese kuko nayo niko ubibona ya kurundi ruhande ushobora kubumva ama abantu benshi basigaye baba bari busy mu kazi it is not easy kugira kubona umuntu kuri iki gihe abantu benshi batabana niwe ariko iyo afite agafone ku kazi abasha ku accessinga so ikindi ama TV nayo even n'aba presenters bagomba gushyiramo imbaraga kukubona ko abakozi benshi bakora ku ma TV basigaye bafite ama YouTube channel so rero ikintu navuga kuri icyo ngicyo cyereka ama TV naha yaringa abakozi akabahemba amafaranga menshi nayo agashyiramo imbaraga bazabasha kubona ayo ma event bayamamaze ariko kugeza ubu mu gihe abakozi bakomeza kubacika bagenda biragaragara yuko aba boss nyine bari kubigendamo gake ariko ntago TV twahita tuzibagirwa akazi zakoze turashimira kabisa kugeza n'uyu munsi no bro reka ngushimire cyane wakoze ubwanya abaduhaye ku Isangostar urakoze cyane bro Isang